Shalom shalom, Yesu ashimwe, ndabaramukije mwese abazinduka tugasenga mu gitondo, buri wese n'igihugu aherereyemo. Shalom, ndabashuhuje, muri kumwe nanjye Mame Benezeri, karibu dusenge. Yesu yubahwe. Uyu munsi turibukiranya, turi muri ya masengesho yo gusengera bya bintu twabwiwe n'umwuka w'Imana. Ejo twasengeye abana, hanyuma ntabwo mbisubiramo iby'abana, byararangiye, twamaze gukora icyo umwuka wera yadusabye. Hanyuma uyu munsi ni ugusengera ubutabazi n'umugisha, usengera ubutabazi n'umugisha. Uyu munsi cya kabiri umwuka wera yavuze ngo dusengere ubutabazi hamwe no guhabwa umugisha. Imana ishimwe. Ubutabazi rero ni umwanya mwiza, tugiye gutabaza Imana idutabare. Niwe uzi aho Imana ushaka ko igutabara, niwe uzi aho wifuza ubutabazi, hose uhatunga urutoki. Niba ari mu bantu, ubwira Imana ngo Mana, mu bantu aha n'aha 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 nkeneye ubutabazi. Niba ari mu butaka, ubwira Imana ngo Mana, mu butaka aha n'aha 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 nkeneye ubutabazi. Niba ari mu kirere, niba ari hose, niba ari mu buzima bwawe, niba ari mu mubiri, bwira Imana ngo nkeneye ubutabazi, kandi nibi kuko ibi bintu ari umwuka wera w'Imana wabizanye, ari ready yo kubikora no kubidusohozaho. Si ibihimbano, si ibintu twihimbiye. Imana ishimwe. Ikindi, umugisha, Imana iguha umugisha. Watura umugisha kandi wisengere usabe Imana umugisha. Ni ahantu henshi muri Bibiliya bavuga gusaba umugisha, guhabwa umugisha. Ni ahantu henshi muri Bibiliya bavuga ngo Mana dutabare, ntabara, nkiza, ibintu nk'ibyo, bitewe n'icyo ushaka ko Imana igutabaramo. Kandi wibuke ko umugisha tubwira Imana ngo iduhe umugisha, kandi ujye wibuka kubwira Imana ngo iguhindure umugisha, nawe ube umuhesha w'umugisha. Tukiri ku mugisha, hari ibintu ushaka kuvugaho bibiri. Hari umugisha uhetse indi migisha yose. Umugisha wo kubaho, kuba uriho, uri muzima. Menya ngo indi migisha yose wayibonye. Icya mbere, kuba tugihumeka, kuba tubyutse tukaba tugihumeka, ni umugisha ukomeye uhetse indi migisha yose. Kuba tugihumeka, ndagisubiramo, ni umugisha. Ahangaha utangira unashima Imana, unizera ko byakunze, unizera ko Imana yaguhaye umugisha yose ibaho yo mu isi. Umugisha w'amagara, umugisha wo kubaho, guhumeka, ni umugisha uhetse indi migisha yose. Icya kabiri, umugisha w'agakiza, kumenya Kristo, kumenya Yesu, kuba uzi Yesu. Nta mugisha ubaho uruta kumenya Kristo. Menya ngo niba ufite Yesu nk'umwami n'umukiza mu bugingo bwawe, menya ngo ni umugisha uhetse indi migisha yose. Menya ngo umugisha tayari, kubera ko Yesu iyo twamwakiriye tuba twakiriye byose. Amahoro, ubuzima, imibereho myiza, byose tuba twabyakiriye. Ibi ndabikubwira kugira ngo kwizera kwawe mu gusenga muri aya masengesho gushinga imizi muri Kristo, ko dufite Kristo dufite byose. Haleluya. Ni ukuvuga ko dufite byose. Ni ukuvuga ngo umwizeye ugasenga, byose birakoreka. Umwiringiye ugasenga, birakemuka. Haleluya. Umutabaje ni umutabazi, umushatse aramubona. Rero ibyo byose biba kuko turiho, kandi tuko turi muri we, turi muri Kristo Yesu. Turahirwa rero ko dufite ubuzima, tugihumeka, kandi ko twamenye Imana. Ubu butabazi twifuza n'iyi migisha, yaba imigisha yo mu mwuka, yaba imigisha yo mu isi y'ibifatika igaragarira amaso, yose arayiduha. Amen. Usengane ibyiringiro, usengane ibyishimo, usengane kwizera, kubera ko byose yabiduhaye. Imana yabiduhaye. Amen. Reka rero dusome, dufite ibyanditswe bitatu, nibyo turi busengeremo. Ibyanditswe bitatu ndabisoma, turangiza turakora amasengesho. Urasenga, usenga. Njyewe ndasenga gakeya, ariko wowe niwe uzi aho uri ushaka gutakira Imana. Niwe uzi ibyo gusabamo Imana umugisha. Niba ari amagara mazima, niba ari umugisha w'amagara, niba ari umugisha w'imibereho, niba ari umugisha wo kurama, niba ari umugisha w'urubyaro, niba ari umugisha w'amafaranga, niba ari umugisha w'ibihe byiza, niba ari umugisha w'amazu, niba ari umugisha w'ubutaka, niba ari umugisha w'abantu bazima waragiye uhura n'ababi, niba ari umugisha wo kubohoka, niba ari umugisha
ukumenya gusenga, imigisha yo mu mwuka, byose niwe uzi imigisha uri gusaba Imana. Amen. Haleluya. Icyanditswe cya mbere kiri muri Zekariya 8 umurongo wa 21 kugera ku wa 22. Zekariya igice cya 8 umurongo wa 21 kugera ku wa 22 haravuga ngo, kandi abaturage bo mu mudugudu umwe bazajya mu wundi bavuge bati, nimuze twihute dusabe Uwiteka umugisha, dushake Uwiteka Nyiringabo, bati natwe turajyayo. Kandi abaturage bo mu mudugudu umwe bazajya bava mu wundi bati, nimuze twihute dusabe Uwiteka umugisha, dushake Uwiteka Nyiringabo, bati natwe turajyayo. Amen. Amen. Ku murongo wa 22 bakavuga ngo, nukuri koko abantu benshi n'amoko akomeye bazajya i Yerusalemu gushakira Uwiteka Nyiringabo no kumusaba umugisha. Turacyari muri Zekariya 8:21 kugera kuri 22. Nsomye ni kuri 22 naho haravuga ngo, nukuri koko abantu benshi n'amoko akomeye bazaza i Yerusalemu gushakira Uwiteka Nyiringabo no kumusaba umugisha. Amen. Ahandi turi busome Zekariya 8 umurongo wa 13. Zekariya 8 umurongo wa 13 aravuga ngo, nuko mwari mu mahanga muri ibivume, mwanzu y'i Buyuda mwe n'iyi bw'Isiraheli mwe, niko nzabakiza, muzaba bahesha b'umugisha, mwe gutinya, ahubwo amaboko yanyu akomere. Amen. Amen. Nuko nkuko mwari muri mu mahanga muri ibivume, umugisha kugira ngo uze univumure, usenga amasengesho wiyuhagiza amaraso ya Yesu, ubwira Imana ngo, Mana, buri muvumo wose warundiho watumaga ndahabwa umugisha uwunkureho, wiyuhagiza amaraso ya Yesu, ubwira amaraso Yesu akuvumure. Niba ari n'ibyaha byagendaganaga n'imivumo n'ibiki byose bigukurweho, niba ari abantu bakuvumye, niba ari amasengesho babitwara bimenye ko abantu basengera abantu ibintu bitari byo by'ubugome, ubyikureho. Ariko bene ibyo nta n'icyo bimara mu izina rya Yesu Kristo. Nta muntu wamenye Yesu usengera abandi nabi. Jya ubatura umugisha. Icyo Bibiliya itubwira ni ukuba abahesha b'umugisha. Ubyikureho ikintu cyose, ijambo ryose, icyo bakoze cyose cyajyana n'umuvumo kigatuma udatera imbere, udahabwa umugisha, mu izina rya Yesu ukiyuhagira n'amaraso ya Yesu Kristo, umuriro w'Imana ubitwike mu izina rya Yesu. Nimara gukora iryo sengesho, hanyuma uyatureho imigisha ushaka, usaba Imana umugisha ushaka. Amen. Kandi wibuke, Imana iguha umugisha, uhinduke umugisha, uhindukira abandi umugisha, kuko twebwe abakristo turabahesha b'imigisha. Amen. Yesaya 65 umurongo wa 16 haravuga ngo, maze uwo mwisi ushaka umugisha azawusaba Imana y'ukuri, n'uwo mwisi urahira azarahira Imana y'ukuri, kuko imibabaro ya kera yibagiranye igahishwa amaso yanjye. Amen. Maze uwo mwisi ushaka umugisha azawusaba Imana y'ukuri, n'uwo mwisi urahira azarahira Imana y'ukuri, kuko imibabaro ya kera yibagiranye igahishwa amaso yanjye. Imana ihabwe icyubahiro, Imana isingizwe kubw'ibi byanditswe. Kandi ndasenze kugira ngo umuntu wese ubashe kugira, ntagire uwo bihitaho, ubu buntu tubuprofite, tububyaza umusaruro nk'uko umwuka w'Imana yabituzaniye. Reka dutangire dusenge, dushimire Imana, hanyuma niturangiza twiyuhagize amaraso Yesu, twihane ibyaha. Niturangiza turihana, niturangiza kwihana, turikuraho imivumo yose. Mwuka wera w'Imana atwika inzandiko zose z'ibintu bibi byose byari bituriho, hanyuma dusenge, dusaba Imana umugisha. Urabibona muri Bibiliya, gusaba Imana umugisha biremewe.
ngo umaze uwo mu isi ushaka umugisha azawusaba Imana. Mwumvishe n'ahandi twasomye muri Zekariya naho ni ukuza gusaba Imana umugisha. Jya usaba Imana umugisha w'ibyo ushaka, uyibwire Imana ni papa. Haleluya, haleluya, amena. Shimwa Mana, uri Elohimu, uri Adonayi, Jehova Rafa we ni wubahwe, Jehova Shalom ngusize hejuru, Jehova nyiribihe, Jehova nyiringabo, Mwami Yesu. Shimwa Kristo, shimwa Mana nkuru, shimwa mucunguzi wanjye, shimwa Mwuka wera w'Imana, shimwa we muhoza, we mufasha, shimwa umenya ibidukwiriye, shimwa wo tugezaho amakuru yizewe mazima, shimwa wo duha gusenga kugira ngo tugendere mu murongo w'icyo Data ashaka. Turagushimiye. Ni umunsi wo gusaba umugisha kandi tukawuhabwa, ni umunsi wo gusaba ubutabazi kandi tugatabarwa, ni igihe cyo guhabwa umugisha, ni igihe Data ahagurutse gutanga umugisha, kutugirira neza, ni igihe ahagurutse gutabara abera, kurwanira abera, kugira neza, ubutabazi. Haleluya, ubwihuse ni igihe ubutabazi bwamanutse mu izina rya Yesu. Turabigushimiye Mana, ibi bihe wasizeho, iyi sezo y'ubutabazi, iyi sezo yo gusaba umugisha no kuwuhabwa. Haleluya, kugira ngo aratubwira ngo dusabe tuzahabwa. Natwe Mwami duhagaze muri ubwo bubasha mu maraso ya Yesu. Nyemerera Kristo, maraso yawe atwuhagire, uhagira mu ntege nke zacu, uhagira Yesu mu mibiri yacu, mu ngingo zacu, mu mwuka wacu, twozwe mu maraso yawe Mwami. Twinitsemo umwuka wacu, twinitsemo amazina yacu, niyozwe icyaha cyose cyari kibaruriweho, icyaha cyose cyari kiriho nigihanagurwe. Imibiri yacu, umutwe, igihimba, amaguru n'amaboko, ingingo zacu Mwami tubabarirwe mu izina rya Yesu Kristo. Ingaruka z'ibyaha, ibihano by'ibyaha, imivumo y'ibyaha yatugendagaho ihanagurwe n'amaraso yawe Yesu. Yesu Kristo, Yesu Mukiza, duteze ibiganza imbabazi zawe Mwami, tubabarire buri cyaha cyose, buri kintu cyose cyari kitubaruriweho cy'icyaha, mu maraso yawe gisibangane mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Mu mwuka wacu tube bashya, ubugingo bwacu burindwe Mwami, amazina yacu agumye mu gitabo cy'ubugingo mu izina rya Yesu. Uyu munsi unyemerera ubwanze, tuwufatanije n'ubuntu bwawe, tuwufatanije n'imbabazi zawe watugiriye, duhagaze mu bubasha duhabwa n'amaraso ya Yesu, duhagaze mu bubasha duhabwa n'umwuka wera w'Imana w'umuriro. Turaje Mwami, tuvumure imivumo yagendanaga n'ibyaha twakoze, tuvumure Mwami imivumo yaho twavutse, imivumo yaho twabaye, imivumo yaho twatuye, buri muvumo wose abatwatuyeho imivumo, badusengeye nabi, ibyo byaha badututse, mu izina rya Yesu turivumuye mu maraso ya Yesu. Niho twiyinitse umuriro w'Imana utwike buri cyandiko cyose cyari kituriho mu izina rya Yesu Kristo, mu izina rya Yesu Kristo. Amaboko yacu navumuke, ahabwe umugisha, intambwe zacu zivumuke, zihabwe umugisha, umubiri wacu uvumuke, uhabwe umugisha mu maraso yawe Yesu. Umutwe wacu uvumuke, uhabwe umugisha Yesu. Amazina yacu avumuke, ahabwe umugisha mu izina rya Yesu Kristo. Mu mbaraga za Yesu twemerwe Yesu, Yesu tuvumure ibyandiko byatuvumaga, ibyandiko byatuheraga mu mivumo, ibyandiko byatuzirikiraga mu mivumo, ibyo byose bituveho mu izina rya Yesu. Yesu Kristo, abatugiriye nabi bakatuvuma, turivumuje amaraso yawe mu mbaraga n'ubushobozi bwawe Mwami, mu izina rya Yesu Kristo. Mu butware bwawe twemere Mana. Haleluya, haleluya. Udukureho ibibi byose, abadusengeye nabi, abatuvumiye mu nzu yawe, abatuvumiye ahatandukanye, mu izina rya Yesu. Mu butaka, mu kirere, ikintu cyose bakoresheje batuvuma, twitandukanije nacyo mu izina rya Yesu. Amaraso yawe Yesu abidukureho. Mwuka wera w'Imana, ubohora umwuka wacu, uhabwe umugisha, ubohora amazina yacu, ahabwe umugisha, ubohora ingingo zacu, zihabwe umugisha, ubohora ibyacu, aha bihabwe umugisha, aho duhagaze hahabwe umugisha, aho turi duhabwe umugisha, igihugu cyose duherereyemo duhabwe umugisha mu izina rya Yesu Kristo, mu butware bwa Yesu Kristo, mu buntu bwa Yesu Kristo. Haleluya, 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 haleluya. Kristo mwiza, mu bubasha bwawe Mwami, mu bushobozi bwawe turatura umugisha,
turagusaba umugisha Kristo, turi imbere yawe, duha umugisha mwami, duha umugisha iki gitondo, umuha umugisha Yesu, umuha umugisha, uha amaboko yanjye umugisha, mu izina rya Yesu. Nanjye ndahagurutse nje kugusaba umugisha. Haleluya. Turihuse nkuko muri Zekariya 8 havuze, va ku murongo wa 20-22, ngabo bazihuta baze gusaba Uwiteka umugisha. Yesu mbanje kugushimira umugisha wo kuba ndiho, ubishimirwe, kuba tukiriho bishimirwe, kuba tukigenda bishimirwe, kuba naramenye Kristo ubishimirwe. Yesu ndagushimira impano y'agakiza impesha ibindi byose. Niyo mpamvu ntinyuka mpagaze mu buntu bw'igorogota, mu maraso yawe Yesu, no mu mbaraga z'umwuka wera w'Imana. Ndagusaba umugisha mwami Yesu, mpumugisha, humugisha, humugisha mwami, mpumugisha, mpumugisha Yesu, humugisha, duha umugisha, duha umugisha mu gihe nk'iki, duha umugisha Yesu mu bihugu turimo, biduheremo umugisha mu izina rya Yesu. Buri wese uzankurikira igihugu arimo akigiriremo umugisha mu izina rya Yesu. Urubyaro rwacu niruhabwe umugisha mwami Yesu, amaboko yacu ahabwe umugisha, ibitekerezo byacu nibihabwe umugisha. Turagusaba umugisha w'ibitekerezo bizima kandi tubikore. Turagusaba umugisha mwami, amaproje yacu ayo twari dufite mu mutwe twatekerezaga nibihabwe umugisha, bibeho, biremeke, tubibone, bibyara umusaruro. Uwiteka Nyiringabo Imana Sabaoti, turwanirire mu izina rya Yesu. Haleluya, haleluya. Nyiringabo, Nyiringabo niwe dusabye umugisha. Duha umugisha, duha umugisha tugenda, duha umugisha tugaruka mu izina rya Yesu. Duha umugisha w'ibifatika, duha umugisha wo mu mwuka, duha umugisha twicaye, duha umugisha, haleluya, duha umugisha aho dukorera, duha umugisha aho dutaha, duha umugisha aho twavutse, duha umugisha aho twashatse, duha umugisha mwami, duha umugisha buri domene y'ubuzima bwacu, duhabwe umugisha. Haleluya, haleluya. Bikimeze gutyo mwami, umpindura umugisha. Haleluya, haleluya, haleluya. Umpindura umugisha, mbere abandi umugisha, umugisha umpaye mwami Yesu, mbere n'abandi umugisha mu izina rya Yesu Kristo, mu mbaraga za Yesu, mu bubasha bwa Yesu. Haleluya, mu buntu bwa Yesu, mu izina rya Yesu Kristo. Haleluya, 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 haleluya. Ndasenze mwami Kristo mwiza, ngo maze uwo mwisi ushaka umugisha azabusaba Imana y'ukuri, Mana y'ukuri, nyir'ubuntu butangaje, nyir'imbabazi, nyir'ibihe, umpa umugisha. Haleluya. Mana nziza, umara umubabaro, turwanirire, utukureho ibyadutigishaga Yesu, Yesu, nk'uko ijambo ryawe ryavuze, nk'uko watubwiye mwuka wera w'Imana. Turagusaba ubutabazi, dutabare mu migisha uduha, uduhemo n'ubutabazi, turwanirire intambara tuzi nizo tutazi, dutabare hafi na kure, dutabare mu bantu, dutabare muri iki gihe, dutabare Yesu mu bihugu turimo, dutabare, dutabare aha twari dufite ibibazo, dutabare, dutabarira ingo, dutabarira abana, dutabarira abagabo, dutabarira abagore, dutabarira abasore, dutabarira abo tuvindimwe, dutabare mwami, turatabaje mu ijuru, nimudutabare, nimudutabare, nimudutabare aho turi, nimudutabare aho dutuye, nimudutabare, tugirire neza mwami, nimudutabare amagara yacu abe mazima, nimudutabare imyaka yacu irindwe, nimudutabare aho Satani yaraduteye, nimudutabare abadayimoni bari baduteye, nimudutabare aho ibihe byari biduhagurukanye, nimudutabare aho isi yari Yesu byari bihindutse, nimudutabare mu bihe we nyir'ibihe, dutabare Yesu. Jehova Rafa, dutabare udukize, Jehova Shalom, dutabare uduha amahoro, Jehova Elohim, dutabare uturemere ibitariho ubireme, udutabare. Ubutabazi bwawe, hari ubutabazi bwihuse ujya utanga, haleluya, tukarengerwa. Hari ubutabazi bwawe ujya utanga, tukavugwa neza, tugatabarwa mu izina rya Yesu. Haleluya. Twakiriye ubutabazi bwawe. Umva gusenga kwacu mwami, umva gusenga. Ubutabazi nibutugereho, bwambara umubiri butugereho, nibwambara umubiri kuko ijuru ryadutekerejeho, butugereho, tubone mu isi bifatika, tubonesha amaso yacu mu izina rya Yesu. Udutabare mu babisha mu izina rya Yesu, bari baguze ibihanga byacu turabibambuye, udutabare. Endi ngabo niyo nto nini mu izina rya Yesu Kristo. Zaburi, haleluya, uhagurukire kudutabara
dutabara mwami, dutabare papa, dutabare hafi na kure, dutabare Kristo, dutabare papa, dutabare. Haleluya. Uburane n'ibyatuburanyaga, byatugisha impaka, tubishake tubibure, udutabare Yesu, udutabare mu buryo bumwe n'ubundi, udutabare Kristo. Urakoze mwami, ndagushimiye, icyubahiro n'ikuzo bibi byawe. Twakiriye umugisha wazanye w'ubutabazi, twakiriye umugisha, haleluya, w'ibifatika, twakiriye umugisha wo mu mwuka, uwo matari n'amazina yacu, uwo matari n'umwami mu byacu, mu izina rya Yesu. Uwudusohozeho uko wawutuzaniye, uwuduha ukungana, umwami Yesu icyo wagambiriye kuri twe aba ari cyo kiba gusa, icyo utagambiriye ntikibe, mu izina rya Yesu Kristo. Uhereye uyu munsi kugeza Yesu agarutse, kandi umugisha utanga mwami ntiwongeraho umubabaro, umugisha uduha ntiwongeraho umubabaro, umugisha uduhaye ntiwongeraho umubabaro, umugisha utugenera ntiwongeraho umubabaro. Asante Kristo. Haleluya, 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 haleluya. Amen, amen. Shalom. Uwiteka abatabare, Uwiteka dutabare, kandi aduha umugisha. Umunsi mwiza. Ndakwibutsa ukore subscribe kandi ukore na share, usangize n'abandi. Shalom.